Uyu munsi nafashe umwanzuro nigira kwibariza abaganga, kubera nakuze numva abakuru bavuga ngo impuhwe ziba kwa muganga. Nyine nigira kwa muganga, ngezeyo mbabwira ko nyine imyeyo nakuruye yabaye miremire cyane, nyine igera hasi. Noneho muganga nyine arambwira ngo ninabuzemo ubukariso. Nyine ndamubwira ntibunkuriremo, nyine abukuramo. Noneho arangije arebamo, we yasaguruka aravuga ati: "Reka, reka, reka, ibyo bintu byashokonkoye, genda ushaka abagabo b'ibihanyanyaswa nyine bakomeye." Agende, kubera yambwiraga ngo irumye. Arambwira ati: "Genda ushake ikigabo cy'ikigoma cy'igihanyanyaswa nyine cyihaze cy'igihashya, kigenda kiyikomanganye, nyine izemo ubunyerere, itohatohemo ubunyenye." None uko nari nzi ko uwo mugabo, kubera ko nawe yari afite ibigango, nyine nahise amubwira nti: "None si ibyo bintu uri kunsaba kujya gushaka abo bantu, wowe ubwawe wabyikora?" Arambwira ati: "Aka kazi sinawuva rwose, kandi hari abandi barwayi ngomba kwakira, ntikireka ndamutse mbikoze nyine nkahita mva mu mubiri cyangwa nkasezera ubuganga." None ndi gutekereza umwe muri abo ngabo bababaye, mpitemo umusirikare, mpitamo umupolisi, cyangwa njye kureba umufundi.